Tugiye guca umugani, ariko uyu mugani rero tugiye guca, uyu mugani mbonaga gufashe nko ku bya bino bihe turimo. Gufashe ku bya bino bihe turimo. Umuntu ari kugenda, yamara gushakana n'umudamu, araba atindi, araba ki, akatangira akibagirwa aho Imana yabakuye. Bagabo muje guta abana mu shamba, bagabo musoza abana abagore ba kabiri, abandi barapfuye, mukibagirwa ko mwabanye, wenda ngo urere abo bana. Mwumve neza ugu mugani. Ntare, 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 ntare ya mama, uzaze turamukanye. Ntare ya mama, arega uzaze urora bishwa. Ntare ya mama, ngo bya biryo byiza wakundaga. Ntare ya mama, uzaze ujya nabizanye. Ntare ya mama, umusururu mwiza wakundaga. Ntare ya mama, uzaze unywe nawuzanye. Ntare ya mama. Yes, turabasuhuje cyane. Amahoro y'Imana abane namwe. Mbona kugushimira ngo wahisemo neza, wowe wakoze subscribe, share na comment kuri Hinduka Official. Amahoro y'Imana abane nawe, kandi umwuka w'Imana ntukabure ku byawe. Nawe warabikoze, Imana y'amahoro iguha umugisha. Kandi wowe wakoze subscribe, ndagushimiye. Nawe utarabikora, gushishikarize kubikora kugira ngo udushigikire, dukomeze twagure ubwami bw'Imana, kandi Imana izatugirira neza. Nzi ko Imana izabiguhembera. Ndabizi ko iyi channel ari iy'umugisha. Iyi channel ijya yagura abantu benshi, ijya igarura ibyiringiro twabuze ibyiringiro, ikadukomeza turi mu buzima bwo kwiheba, mbese ikongera ikaturema aho twari tubona ko byarangiye, ikongera ikatwereka ko aho byarangiye eriho Imana itangirira yongera kurema ubuzima bwacu bwari bwarangiye. Rero iyi channel nawe ntukikwe kuyishyigikira cyangwa se kuyisharinga na bene data bose. Nzi neza ko Imana izabana natwe nituba kumwe nayo, ntabwo izaduta. Nasomye ijambo rirambwira ngo nituba kumwe nayo izabana natwe, ariko nituyita nayo izaduta. Ariko twebwe ntabwo izaduta kubera ko turi kumwe nayo. Ngaho komeza udushigikire, na comment zirakenewe. Julienne nkunda kubabwira ngo ni umuntu uhugurika kandi usabana. Naje kureba Nansubuga Vestina Nyiramajyambere, umuhanuzi wacu Imana iri gukoresha ibikomeye. Ajya akunda kuvuga ngo Imana idakora njye ntabwo nzayisenga. Niwe turi kumwe, ngo haye ikaze. Yego. Karibu. Yego, Imana idakora ntabwo nzayisenga, mpora mbivuga. Ntabwo nzayisenga. Imana idakora ntabwo azayisenga. Waduhaye ikaze hano mu rugo, natwe tuguhaye ikaze kuri Concorde TV Show, urisanga. Mwakoze kuza. Ariko hari abantu numvise uri kurangira ngo aho bazajya bareba ibiganiro byawe, wababwiye ngo ni hehe? Kuri Concorde TV Show. Ngo ni he? Concorde TV Show. Niho nari, buri wese niho murangira. Ngo ni kuri N'uri Concorde Bugande. TV Show. Yego, ni kuri Concorde TV Show. TV Show. Aya naho rwose murihangana pe. TV Show. Murihangana. Ubyina ntacuranye. TV Show. Yego. Concorde TV Show. Yego. Aho waziye kuri TV Show se ukumva bimeze ute? Aho mpagereye, ikintu cyo niyongeyeho ni uko mbese narasengaga, ariko nkasengera abazi nomero yanjye bakeya. Ariko icyo byiyongeyeho ni abantu benshi cyane. Ni ukuvuga ngo nta saha, nta minota. Yego. Imera ute? Ntayo ishyira ntavuganye. Ntamagawe mbe. Bampamagara buri kanya. Narasengaga, nta nakubwira ko nirirwaga ntasengera abantu, ariko uko mbasengera ubu bisumbye uko nasengaga mbere. Abo ndi gusengera ubu nibo benshi. Yego. Ku buryo se bufatika, tuvugishe ukuri, ku buryo bufatika ubona ari iki byakumariye? Njyewe icyo byamariye, naho nta bibona ukundi, ariko ngiyo umuntu amamagaye ati. Nari ndwaye gutya ndakira. Numvaga bigize icyo bimarira, nkumva ndishimye cyane. Yego. Nose ntawe urakuzanira impfukira ati: "Njyewe iyi mfuki twamenyaniye kuri Concorde TV Show, uransengera"? None iyi ni impfukire nkuzaniye. Bararizanaga. Rahira. Bararizanaga pe. Na fanta barayimpaga kuri telefone. Rahira. Yego pe. Utajya umaze. Ahubwo Imana ijya irabaha umugisha, nzaguha, umenza ari inzara nkifite. Oya, Imana ijya irabaha umugisha pe. Niyo bampa amayinite mbere, nakundaga kubura amayinite, ariko nk'ubu mbona njaga kumva nkumva umuntu anciriyeho amayinite. Singo ati jya urayafashisha abandi. Ubwo noneho mbere barampamagaraga, noneho baba benshi kuri telefoni, baba benshi, wahamagara umwe yatanga undi, undi agatanga undi gutyo, ariko ubu wahamagaye simufata ahamagariyemo, kubera kubona amayinite ndamuhamagaraga. Nyuma iyo wa wundi avuyeho mpitaga mpamagara wa wundi waduhamagariye. Kuko ufite amayinite. Yego. Icyo nagishimiye Imana. Ni ukuri pe. Ntukabura amayinite, abakunzi ba Concorde TV Show bahari. Ni ukuri barahari, banshyiriraga amayinite nkasengera abandi. Ubwo ni ukuvuga ngo nawe ubwashyiraga akambwira ati: "Ufashishe abandi." Yego. Uretse wa mumama se nasanze hano yateze yavuye mu Ruhango, yaje kukureba kugira ngo mufatanye gusenga, nta bandi barava kure bakaza hano atari kuri telefone musenganye? Ntabwo bari baza, ariko bari kuvuga ko barenda kuza. Kandi bazaza. Hoya, bizanaba byiza baje gushima, bataje baje gusenga. Bazaza. Byaba byiza Nanjye kurutaho. nkunze kubabwira nti umuntu nshimiraga Imana nuje aje gushima, twarasenganye ababaye, akaba yarabaye neza. None se ibi ko ngiye kubivamo? Ugiye kubivamo, uzadusigira abandi. Ntabwo nakwifuza ngo ugire umwuga gumwe. Ni ukuri, Imana iguteje intambwe, ntabwo nakwanga. Ni ukuvuga ngo aho uzaja uzabana natwe, ntabwo uzaduta, ahubwo uzagenda uzi ko twabanye, twakoranye, ahubwo udusigire n'abandi. Mbese uzadusiga interere? Oya. Eh? Oya. Ntabwo uzadusiga twenyine. Ntabwo ndabivamo da, nabivamo ngakora iki? Ntabwo ubonye icyo gukora. Imana niyo ifite imigambi. Iguhaye ibindi yaba yaguteje intambwe, yaba yanavukishije undi wo gukora iki? Ibi ngibi. Ibi ngibi. Yego. Ah, subije nk'umuhanga. Kuri pe. Twigeze tuganira uravuga ngo ushaka kuzaducira umugani, ni umugani ni Eh? Naravuze ngo noneho nimagera ngo nzaca umugani. Yego. Uraca umugani saa 6 z'amanywa? Njye ndawucaga. Nawuca rwose. Nagize ngo baca Harya imigani ngo nijoro. Nese ndacyakura. Ngo kudaca umugani ku manywa ngo ni ukugira ngo udakura, none ndacyakura. Burya se niyo mpamvu? Ni ukuvuga ngo iyo umuntu yacaga umugani ku manywa ntabwo yakuraga. Imigani bayicaga nijoro. Yego. None ubu warakuze. Ufite mirongo ingahe? 46. Wagiye. Nakuze. Wagiye urukunyi, uri kugenda unkurikiye. Ndi kurenga uhinguka. Neko ngusumbya gusaza. Ko Njye mfite ngusumbya. 51. Ewe, ariko ni mu gihe abagabo ntabwo basazaga nk'abagore. Ego, 50 nayikura he? Yego ko nuwo nkurikira ubwa gatatu ntayakira. Ntayafite, uri muto. Yego, kari agaciyemo. Yego. Yego, ntacyo. Ubwo rero warenze urukenyukiro, wamaze gukura. Ducira uwo mugani. Tugiye guca umugani. Ariko uyu mugani rero tugiye guca, uyu mugani mbonaga gufashe nko ku bya bino bihe turimo. Gufashe ku bya bino bihe turimo. Umuntu ari kugenda, yamara gushakana n'umudamu, arabatindi, arabaki, akatangira akibagirwa aho Imana yabakuye. Ni benshi cyane nkunze kubona, cyane cyane nubwo n'abadamu turi guta abagabo, n'abadamu bari guta abagabo. Ariko abagabo hafi ya bose, nta mugabo ubona bakize bateye imbere ngo akundane n'umudamu bashakanye, ntawe. Ariko njyewe ndi kubona twagakwiriye kubana mu byiza n'ibibi. Ni ukuri. Singorata. Nibyo byiza. Ngiye guca umugani, ariko nubwo mvuze gutyo nyine ni uko hari aga. Gatitire kabyo kari kujamo muri ibyo bintu nshizemo, ariko ntabwo ari uko bikwiye ratatagira ababyumva ngo bantere amabuye. Oya, ntawe yagutera, ibyo uvuze ni ukuri. Ahubwo tumva umugani. Singo kera nawucaga, ariko mfite akajwi keza. None ubu narasaraye. Ariko nabwo wihanganire gusarara. Yego, uyu mugani rero ngiye kuwuca, ariko gufasha iki abadukurikiye. Ntabwo ndi kuwubwira Concorde gusa. Uyu mugani, habayeho umugore n'umugabo. Habayeho umugore n'umugabo, baza kubyarana abana babiri, umukobwa n'umuhungu. Babyaye umukobwa n'umuhungu, umukobwa bamwita Nkengeri, ariko umuhungu burya rata nubwo ngucaga ntabwo nakurikiranye izina rye. Noneho rata baraza baragenda, nyina apfa abyaye kabiri. Apfuye abyaye kabiri, rata ise aza gusohoza undi mugore. Aje gusohoza undi mugore rero, ubwo ngubwo wa mugore abwira uriya mugabo ati: "Rero wa mugabo we, ntabwo aba bana bawe turabana. Kugira ngo tubane ni uko uraja kubata mu ishyamba." Umugabo ati: "Ntabwo naje guta abana banje mu ishyamba." Uwo mugore aragenda, arongera asohoza undi mugore wa kabiri. Ashoje undi mugore wa kabiri, nawe araza aramubwira ati: "Kugira ngo tubane rero wa mugabo we, ni uko abana bawe tugiye kubatekera ibiryo, tukaja kubata mu ishyamba." Umugabo ati: "Njyewe ntabwo nata abana banje, nyina yarabansigiye." Arongera asoza uwa gatatu. Ashoje uwa gatatu, aramubwira ati: "Wa mugabo we, aba bana bawe ntabwo twabana, ahubwo aba bana reka tuje kubata mu ishyamba, niho tuzabana." Umugabo ati: "Reka genda uko wakagiye, ariko ntabwo ndaja guta abana banje mu ishyamba, nyina yarabansigiye." Arongera asoza uwa kane. Ashoje uwa kane, umugabo aravuga ati: "Si ko ngiye ko nsoje umugore wa kane, akaba bose bari kugenda, nzahora muri uru." Umugore nawe aza ari wa wundi, aramubwira ati: "Aba bana tugiye kubata mu ishyamba." Arangije aravuga ati: "Cyo batekera ibiryo, bakorere n'umutsima, tubajane mu ishyamba." Arabatekera, baragenda, babajana mu ishyamba. Nkengeri yari we mukuru, umusaza we yari we muto. Baragenda, bageze mu ishyamba, ise arababwira ngo: "Mugumaho, ngiye kwituma." Abataho ngaho, arangije arigendera. Bakwakura, impigi yahasize akaba ariyo yitaba: "Papa, waza tukagenda?" Impigi ikababwira ngo: "Bana banje, ndaje, bana banje, ndaje." Bahugira muri ibyo. Umuhungu ageze aho, burya abahungu yaba muto yaba mukuru baturusha ubwenge. Be kumva abadukurikiye ngo bagire ngo mbambuye ubwenge twe badamu, ariko natwe turabufite, ariko abahungu baturusha ubwenge. Aramubwira ati: "Nkengeri, ko turarara aha hantu, waretse nkajya kureba data icyo yabaye?" Aragenda, aja kureba papa wabo icyo yabaye. Yagiye kwakura, ahitaba impigi ati: "Nkengeri we, papa yadutaye." Araza, abana bararira mu ishyamba, bararira mu ishyamba, bararira mu ishyamba. Ndi kubwira abagabo nkabwira n'abagore, mwirinde guta abana banyu mu ishyamba. Hareruya! Amen. Mwirinde guta abana banyu mu ishyamba. Nuko rata baragenda, bararira. Umuhungu aravuga ati: "Nkengeri, va tugende, ndi kubona iriya hakurya ku musozi hariya amago, turajayo, hari twazahakwayo tukabayo." Baragiye, baragiye, bya biryo baba barashonje, barabirya, babiriye, imyota irabafata, babura amazi yo kunywa. Haleluya! Amen. Bamaze kubura amazi yo kunywa, arata umuhungu ati, umukobwa ati: "Sinone ko tubuze amazi yo kunywa, kandi nshaka kunywa amazi, waretse nkanywa kuri aya mazi?" Bari bageze ku iriba. Umuhungu ati nuba umukobwa, umuhungu aba ari we ushaka amazi. Umukobwa ati: "Wareka kunywa aya mazi udahinduka igisimba ukandya?" Umuhungu ati: "Oya, nubwo naba igisimba, nkengeri we, ntabwo nakurya." Barakomeza baragenda, ago mazi ntiyayanywa. Bagera ku mazi ga kabiri, ati: "Nkengeri, ngiye kuyanywa, ntabwo ndakurya." Nkengeri ati: "Wambabarira udahinduka igisimba ukandya? Nkengeri we, wambabarira nkanywa kuri aya mazi?" Nkengeri ageze abonye musaza we inyota igiye kumwica, ati: "Yanywe." Yagiye kumara kuyanywa, bahindutse intare. Amen, ariko Amen. Abari kuja guta abana mu shamba abahindutse intare, ahindutse intare rata. Ubwo ngubwo Nkengeri ashatse kwiruka, kubera ko ya ntare yari igifite ubwenge, iramubwira ngo: "Humura, ntabwo ndakurya, ahubwo cyoco tugende nguherekeze nkugeze kuri ruriya rugo, wewe uzabayo, nje ngaruke mbe mu shamba." Aragenda aramuherekeza, amugejeje kuri matico: "Genda ube muri urwo rugo, njyewe nzajya ndaza kukureba, nanga si kimwe wowe uze kundeba." Aramubwira ati: "Si ko wabaye igisimba, waza kukureba kundeba ntibatinye?" Bagabo muje guta abana mu shamba, bagabo musoza abana abagore ba kabiri, abandi barapfuye, mukibagirwa ko mwabanye wenda ngo urere abo bana. Mwumve neza ugu mugani, ndashaka kugira ngo bumve ugu mugani abadukurikiye, kuko barahari, hariho abapfakaye rata, n'utari wapfakara simba imwifurije, ariko ejo bitaza kukubaho ugashorera nkengeri. Oya, mbabarira, ubane nkengeri, naho wamwubakira ukwe, ariko ubane nkengeri mu rugo. Nuko rata baragenda. Ubwo ya ntare isubira mu shamba, wa mukobwa baho rero arakundwa n'umwami. Haleluya! Amen. Amaze gukundwa n'umwami, nuko rata umwami aza kumugira umugore. Ya ntare hari ubwo yari yongera kubona kuri nkengeri? Oya. Nkengeri hari ubwo yari yabona kuri ya ntare? Oya. Nkengeri aragenda aravuga ati: "Ariko Mana, ndashatse, ndinze kubyara, uwasubira mu shamba hari si yabona ya ntare, wenda nkayereka ko nabyaye." Nkengeri ateka ibiryo byiza, Nkengeri ateka inyama, Nkengeri ashyigisha umusururu, arikorera aragenda. Amaze kugenda arata, ageze kuri hahandi ho yamugarukirije mu nkengero y'ishyamba, arahamagara ngo: "Ye ntare, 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 ntare ya mama, uzaze turamukanye, ntare ya mama, arega uzaze urora bishwa, ye ntare ya mama, ngo bya biryo byiza wakundaga, ye ntare ya mama, uzaze ujya nabizanye, ntare ya mama, umusururu mwiza wakundaga, ye ntare ya mama, uzaze unywe nawuzanye, ye ntare ya mama, inyama z'inka wakundaga, ye ntare ya mama, uzaze ujye nazizanye, ye ntare ya mama." Intare iramusubiza, hareruya ariko. Amen. Ngaraga sinyibona amaso garora bishwaga, nkengeri ya mama, nabaye igisimba nari umuntu, nkengeri ya mama, jewe nabaye intare rutonoma, nkengeri ya mama, ahubwo nageraho wahunga, nkengeri ya mama, kandi nageraho nakurya, nkengeri ya mama, uzagenda urye warashubijwe, nkengeri ya mama, naho nje sinyibona uburya, nkengeri ya mama, uri kudaha ibyo utahunitse, nkengeri ya mama, uri gukamiza utaciye, nkengeri ya mama, naho nje sinyigira uburya, nkengeri ya mama. Hareruya ariko. Amen. Hari abari kudaha ibyo batahunitse kandi turabafite, hari abari gukama izo bataciye, turabafite. Mbabarira uje urakama izo waciye, mbabarira we kwirukira mu mugisha gwa Vesitina yarawuruhanye. Ndi kurara ubutayu, nkafata ibihe by'iminsi 3 ntarya, kugira ngo umutware wanjye rata yitwa Kajambere, umutware wanjye Kajambere akirirwa mu mpinga ye, nkirirwa mu mpinga y'imisozi ndi kugira ngo nabone ibirayi by'abana nzabatekere bahage. Ahubwo weho ukumva weho rata wa mukobwa we ko waje kudaha ibyo utahunitse, ukajya gukama izo utaciye, ariko biturutse kuri nde? Kuri papa wawe wagutaye mu ishamba. Haleluya! Amen. Nuko rata umukobwa aragumya arayiguyaguye, intare iti: "Nageraho nakurya." Umukobwa arataha asubira mu rugo, arongera ntiyasize iminsi 3, ati: "Nsubiyeho wenda indye, ariko nzareba ukuntu ingana." Arongera, ubwo yari ntoya, ariko agera aho irakura iba intare rutontoma. Arongera aragenda ngo: "Ye ntare, ye ntare, ye ntare, ntare ya mama, arega uzaza urora bishwa, ye ntare ya mama." Arega uzaze turamukanye, ntare ya mama. Ibya biryo byiza wakundaga, ntare ya mama. Uzaze ugena abizanye gaye, ntare ya mama. Umusururu mwiza wakundaga, ntare ya mama. Uzaze unywe nawuzanye, ntare ya mama. Inyama nziza wakundaga, ntare ya mama. Uzaze ugena azizanye, ntare ya mama. Intare ikaruruma ariko ntisohoke. Hareruya ariko. Amen. Nuko maze irongera iramubwira ngo uri gukamiza utaciye ga nkengeri ya mama, ukadaha ibyo utawunitse ga nkengeri ya mama. Weho genda urye warashubijwe ga nkengeri ya mama, naho nje sinkibona uburya ga nkengeri ya mama. Nabaye igisimba nari umuntu, nkengeri ya mama, ahubwo nageraho wahunga, nkengeri ya mama, kandi nageraho nakurya, nkengeri ya mama. Sinkibona amaso garora baramubanje ga nkengeri ya mama, ahubwo nageraho nabarya, nkengeri ya mama. Hareruya. Amen. Asubirayo atayibonye. Wumve guta umwana mu ishyamba ko ari ibintu bikomeye, wumve guta umwana mu ishyamba ko ari ibintu biruhije. Iyi minsi iruhije abagenzi. Uri kumara gusoza umugore wa kabiri rata, ukumva ko abana bawe ba mbere atari abana. Si bibayeho naho utaje kubata, waje uramwima ibiryo, akagenda ubwo akajya kwita mu ishyamba. Yagera mu ishyamba agahinduka igisimba, akaba yaza agahumbahumba bashiki be, akabajya akabamara. Ariko uyu munsi nk'uyu intare birangira yanze kuza. Nkengeri nawe agahinda karamufata. Ageze iwe muhira, abwira umutware we ati: "Burya naraguhishe, nazanye na musaza wanjye, magiye kuzana na musaza wanjye." Aragenda, data yadutaye, maze anywa amazi y'intare, ahinduka intare, aramerekeza ngeza. Burya umburaga mwami, niyo mbaga nagiye. Musaza wanjye arahari, ntiyari yapfa, ariko yabaye igisimba. Hareruya. Amen. Nuko arata nkengeri abibwiye umugabo we ati: "Kare kose iyo ubimbwira, iba ntaragiye kumureba." Ati: "Noneho rero mbabarira umfashe." Ubwo munsi avuyeyo ku bw'agahinda: "Mbabarira umfashe uyu munsi baguheke tugende mwami, nugerayo ukamfasha nanjye nzagushima." Uzi uribuka gushima. Hareruya. Amen. Nuko rata umwami nabwira abakozi baramuheka. Bamaze kumuheka bagezeyo, ati: "Cyo ngaho mwakuraze turamukanye." Umukobwa aratangiye ati: "Ntare, ntare, ntare, ntare ya mama, arega uzaze urore baramubawe, ntare ya mama, arega uzaze urore abagaragu banjye, ntare ya mama, bw'amata wakundaga, ntare ya mama, muramu wawe yayazanye gaye, ntare ya mama." Atarega nageraho namuryaga, nkengeri ya mama, nje nabaye igisimba nari umuntu gaye, nkengeri ya mama, ahubwo nageraho nabarya, nkengeri ya mama. Uri gukamiza utaciye, nkengeri ya mama, uri kudaha ibyo utawunitse, nkengeri ya mama. Wowe genda urye warasohoye, nkengeri ya mama, naho nje sinyigera burya, nkengeri ya mama. Intara yanga kuza kuko yabonaga ko nizira bahumbahumba ikabamara. Ariko nkengeri nawe aranga, arayigubagubiriza: "Sinsubirayo itandiye." Aravuga ati: "Yibaye uje ukandya, wo kandya we, nanjye nkashyira agahinda data yaduteje." Hareruya. Amen. Nkaribwa nawe wa mwene mama, kubera ko data yarakungabije. Yibaye uje ukandya, arayigubagubiriza we, arayigubagubiriza konkoro. Intare ibiraje, bivuye mu shamba, ibihubunganyije ishyamba, ibiraje ngo ije kubarya. Yagiye kuhagera kubera Imana, kubera Imana, kubera Imana, kubera Imana. Badutega dusimbuka kubera iki? Kubera Imana, kubera Imana, kubera Imana. Badutega dusimbuka. Haleluya. Amen. Kubera Imana rata, intare zije kubarya. Nuko rata babandi bari bahetse umwami, intare iraza bagwa igihubara. Wa mushiki we, kubera Imana, aragenda yigwamo, arayihobera. Intare ntiyamurya, ahubwo iramwishimira, barakirigitana. Muramu we baraje bigiye kumurya, baramufasha, aramukomeje. Maze sinzi muri abo bamuhetse wazanye inkota, barakubise. Mu gukubita ya ntare baba barayitanduye, wa musore barasimbutse. Mvugira uti amen. Amen. Hareruya. Amen. Bazadushaka batubure twicaye mu bisubizo, bazadushaka batubure twicaye mu bisubizo. Ayiwe, ngo twicaye, twicaye, twicaye mu bisubizo. Hareruya. Twicaye, twicaye, twicaye mu bisubizo. Hareruya. Amen. Nuko umusore aba arasimbutse, abahobeye umwami, aba aramusimbagije, ati: "Muramu wanje." Nuko rata baramuheka nawe. Bamaze kumuheka bajya kumubagira. Bamaze kumubagira baramutekera, bararya, barahaga. Bamaze kuhaga, umwami baramuhereje agasozi aturaho. Hareruya. Amen. Nawe bagutaye mu ishyamba rata bagiye kukwifuza. Nuko umwami bamuhaye agasozi aturaho. Nuko inzara ibirateye rata, nyina waba bagiye gufunguza ibyo bamukoreye, ntumbaze. Hareruya. Nimba baramwituye ibyo yabituye, ntumbaze. Ise baraje akurikiyeho rata, ise yagiye kuza, baba baramumenye, bamwakira neza. Umwami bamubwira ko ari se, ntabwo yabituye ibyo yakoreye abo bana. Umugabo abaye mu bana be, umugabo barubakiwe, nabo barakomeye. Imana ibihawe icyubahiro. Ni umugani narindi guca rata, ariko ukurikira amagambo gari garimo. Ubwo umugani we kuzagwibagirwa, we kuzata nkengeri mu shamba, kandi nawe uri kumva kudaha ibyo utahunitse, we kuzihutira ibihiye, we kuzirukira ibyo Vesitina yashatse ngo nibyo ugiye kwicaramo. Hareruya. Amen. Ndi kukubwira ngo genda ushaka ibyawe, kuko rata nta rukweto ruzabura mwene nyina. Niba wari ukeneye gushaka umugabo, genda ujye gushaka uwawe bwite. Niba wari ukeneye gushaka umugabo, haranira gusenga Imana iguha umugabo wawe bwite. Wijya kureba urukweto rwa Festina naruhiye, nararurariye butayu, nararwiririwe ubusa, ngo nirwo ugiye gufata. Hareruya. Amen. Kuno gukamiza utaciye ni uguhenga inka yanjye naringize, umugabo akaba anyirutseho, weho ukaza ukicara mukayikama. Reka gukamiza utaciye, muvandi. Reka kudaha ibyo utahunitse. Abakobwa ba kino gihe, ngiye kubwira abakobwa turi aha hantu bankurikiye: hagarara kigabo, utegereze iyakuremye, izagutabara. Umukobwa wa kino gihe uri kumubwira uti: "Dore umusore wa runaka, ifate neza aza kugushyikira, ifate neza mwagira urukundo mugashakana." Akakubwira ati: "Nje njya kubana n'uriya musore w'umutindi," ati kandi kajambere afite amafaranga. Nje ndatanga urugero ku mutware wanje batarakara, ati: "Kajambere yifitiye amafaranga, nje ndaja kureba uriya mwanama." Babise abanama ngo umusore utagira amafaranga ni umwanama. Nje nasanga umusore wambaye ishati imwe, nkagenda nkajya ndayimesa mu bicuku by'ijoro, nkagenda nkajya ndayidoda yatandutse, ariko tukazashakana ibyacu. Nuko rata ati: "Njyewe ndasanga uriya ufite, kuko uriya mugabo niwe ufite amafaranga, yangurira imodoka, ariko uriya musore ntabwo yangurira imodoka." Reka gukamiza utaciye, muvandi. Reka kudaha ibyo utahunitse. Uyu munsi naje kukubwira ngo hagarara kigabo. Umukobwa wifashe ntabwo azabura umugabo, umusore wifashe ntabwo azabura umugore. Hari n'abagabo rata bari gutembanwa n'ibintu, akumva ko umugabo wa runaka yava mu rugo wakarujamo rata. Hareruya. Amen. Uzi icyari kimwirukankanya ari igiki? Uriya mugabo warutaye, uki uri kwirukira imodoka yasize. Hareruya. Amen. Reka kwirukira imodoka y'uriya mugabo yasize, ntabwo uzi icyahamukuye. Hareruya. Ariko Amen. mbabarira utegereze ibyawe. Burya Imana yagukunze, yakuraza ntahiraye. Burya ntawe wayisabye umugati ngo imuhe ibuye. Wikwirukira iriba vesi data yanteguriye, kuko iriba ni iryanje, ntabwo ari iryawe. Hareruya. Amen. Reka gukamiza utaciye, reka kudaha ibyo utahunitse. Jya gushaka ibyawe, wikwirukira umugabo wubatse, ahubwo asanga umusore, naho yaba ari umutindi nyakujya, ariko ni umusore. Na aka kari agaciyeho kuga umugani, ariko kagufashe wowe udukurikiye. Nta rindi kubwira abadukurikiye, ntabwo ari konkorodi gusa. Imana idufashe kandi tugire neza. Dore iyo ngeze nk'ahantu rero, sinzi impamvu nkomezaga kuvuga, ariko ndi kukubwira ngo ureke kukamiza utaciye. Reka dusoze. Yego. Yego, reka dusoze. Abwirwa benshi akumvwa na bene yo. Reka tugusabe utange nimero ya telefone, n'ubundi wakwifuza ko wamusengera ku mpano Imana yaguhaye, azaguhamagare mufatanye gusenga. Nomero yanjye ni 0789695904. Yego, ni gutyo dusoje, naho ubutaha.